Mwaramutse neza. Uyu munsi tugiye kwiga isomo ryo gukura urusaku muri cash power, igihe cash power iba imanitse nk'ahantu mu nzu ariko ikajya ihora igusakuriza. Ni ukuvuga ngo hari code z'ubwoko butatu, ariko uyu munsi ngiye kubereka code z'ubwoko bubiri. Code ya mbere ushyira mu 812, warangiza ukemeza. Murabizi, cash power yose igira ahantu bemeza, warangiza ukemeza. Ubu ngubu iyo wemeje gutya, urabona ibintu bizamo. Ubu ngubu urusaku ruba ruvuyemo burundu, ntabwo urusaku rwongera kugarukamo. Ariko nanone hari iyindi code ukanda, cyangwa se iriya, kubera cash power ziba zidahura, hari igihe ukoresha n'indi code ukareba ko rwavamo. Iyo washyizemo iriya ya mbere ukumva bitavamo, ukongera ugakoresha 616, warangiza ukongera ukemeza. Urabona nabwo bahita bakwereka gahita gasona rimwe. Iyo kamaze guhita, urabona hano hejuru hahita hazaho 99. Iyo hajemo uriya mubare biba byavuyemo, nta kibazo. Okay, ubu ngubu noneho uzajya uba mu nzu cash power itagusakuriza. Hari iyindi code iyo ushyizemo ziriya zose nakweretse, hari iyindi code. Okay, nayo mu isomo ritaha nzayibereka. Murakoze, ciao ciao.